Ya, muri make ndabanza nshime Imana, nshimire abasore bacu uburyo bitwaye muri match. Yari match mu by'ukuri itoroshye, twifuza kugira ngo tuve muri situation turimo. Ya, nubwo wenda tutavuga ko dusohotse 100%, ariko ni match itoroheye. Ikipe ya Gicumbi iri muri confiance, ikina umupira, ni ikipe ya AS Kigali ubona ifite abakinnyi, imvune ni nyinshi. Ya, twagowe n'imvune, twagowe na bamwe badahari, twagowe n'umunaniro tumaze twakinira match zisa naho ziremereye kandi zegeranye. Urebye match ya Hilal, ugakurikizaho match ya Gorilla, ugakurikizaho match ya APR, so ni match isa naho zatugoye ku buryo hari na bamwe byagoranye kugira ngo bajye mu kibuga, bigatuma ndumva umubiri utameze neza, bigasaba sometimes gufata zitari ngombwa cyane, ariko kandi bikaba ngombwa. Navuga ko yari match ikomeye kuri twebwe, ariko kuba dushobora kubona 3 points ni ikintu cyiza cyane. Oya, ntabwo nabigira amikoro. Navuga ko yewe iyo nkoze mu by'ukuri izi mpamvu 100% nari kuba narekeye, ariko njyewe hari icyo mbona. Urebye préparation yacu bisa nkaho itagenze neza kuva muri préparation ya uko twateguye shampiyona, nubwo abantu batubonye tujya mu nkera, ariko mu nkera mu by'ukuri ntabwo bari bakamera neza. Twari tumaze nka 2 semaines ya entraînement, tuba tugiye muri compétition. So rero buriya préparation igira umumaro mwinshi cyane, ko uba iyo ugeze muri shampiyona uba usohora ibyo wabitse, uba nko kujya muri banki ukabikuza ariko ayo wabitse. So iyo rero ubikuje ibyo utabitse, hari aho bigera ukaba imbuze. So niyo mpamvu rero ujya muri shampiyona ukabona imvune za hato na hato, ama hamstring akaba menshi. Kubera iki? Kubera ko urimo urasaba utabahaye. Icyo ni kimwe. Hari ikindi kandi uva, so ni continuité y'ibintu bitandukanye. Navuga ni abantu bari bakeneye umwanya, twagiye tuzana abakinnyi, tugenda twongeramo, ariko kandi abo twongeramo nanone usanga umaze na mwaka adakina, so ugasanga ni nko kuzana imiremo aho kugira ngo wenda produits ziri finis zari nkeya. Ni ukuzana wenda ukazana umukinnyi, ariko ukazana umukinnyi umaze umwaka, umaze amezi 6 adakina, kugira ngo uyu muntu yongere kwiyerekana ufite umwanya wa préparation wundi, kandi uyu muntu bashaka kumubyaza umusaruro. Nanjye na twagiye tugerageza wenda nka Faustin, imvune yamaze kugira muri iyi phase retour ni nyinshi. Kubera iki? Turashaka kumukoresha, kumubyaza umusaruro kandi atari byo. So twagiye duhura n'ibintu kandi byinshi biratugora. Bariya baje ubona ni abantu ubona dushaka kwentega, abo ba Sande bubashye match, ariko uburyo yayitangiye mu minota 15 yataga masozi ziramurya, zirananira. So turimo turashaka kubakoresha cyane, kubabyaza umusaruro cyane, ariko ntibakoze préparation mu by'ukuri. So rero iyo ni indi side nayo ivuga ati mu by'ukuri nabasabye ibintu bidashoboka, ariko nuko Rwanda. Hanyuma byose bijyanye komite. Njyewe ntabwo aho natinda cyane, kuko so far hari support yabo, nanabashimira ukurikije uburyo banateguye muri match, uburyo bari kumwe natwe kugira ngo dusohoke muri situation. Nabashimira mu by'ukuri, kuko nanjye kuba ngitoza AS Kigali navuga ko ntabwo byoroshye kwiyanga gutoza iyi saison yose muri situation zimeze gutya, up and down. So byari byoroshye. Ndashima ko bihanganye kandi bakomeze batube hafi. Turacyafite deux match, biracyashoboka cyane ko nazo twazitsinda tukamenya twamasaho gatoya. Yeah. Biragoye. Iriya mvune Didier ayifite kuva kuri match retour ya Kiyovu, dukomeza duforsa. Kubera iki? Dufite umuntu kuri kabiri déjà, na Didier twamushize atari we umwanya akinamo, turamuhengeka. So ni imvune kuva match ya Kiyovu, wibaze journée zirangiye, na n'uyu munsi akikiniraho. Yakomeje kuyiforsa kumva akantu, sometimes tukabona turasunika buhoro buhoro, ariko ikigaragara biragoye kugira ngo abe yagaruka, biragoye kugira ngo abe yagaruka Didier. Harimo abarwayi benshi. Urebye nka Nshimiye. Yakinaga ariko ukuguru kuraziritse, match zingahe kuziritse. So urabona ko biragoye kugira ngo ushobore kugira match zisigaye, ariko mu match nkeya turajya n'abahari kugira ngo dushobore kuzaza gukina dusoze shampiyona. Frank ni buriya ararwaye, afite malariya, amaze 2 weeks arwaye. Ni kwa kundi just umuforsa yari amaze igihe ananiwe, kongeramo na malariya. Buriya Frank yakoze alternative kugira ngo tugire bande touche, just no atabona weakness yacu ya, kuko iyo amaze kubona ubwambure abona ko nta bisubizo ufite. Ariko iyo umuntu yicaye hariya, rimwe na rimwe abona ko nubwo umushize hanze, ariko anytime wamushyiramo. Kandi mu by'ukuri Frank ntabwo yakina nawo mwakumye ari kubikora, ntabwo ameze neza kugira ngo tuze na Elias afite trois cartons, so ntabwo byari gukunda. Rero murakoze nawe. Zirimo na AS Kigali imikino tactically bagenzi bite gusa. Tactiquement navuga kwanza ko match ntabwo yagendekeye neza nk'uko twabyifuzaga, ko muri plan yacu gutsinda match. Première mi-temps twakoze neza, ari erreur individuelle y'umuzamu ahereza Kaduru twese ndetse atsinda igitego facilement. Tugerageza gupusa mi-temps ya kabiri, turahindura. Kugira ngo mi-temps ya kabiri babonye ko ishusho yari itandukanye na mi-temps ya mbere, ariko ntabwo twabaye neza muri transition défensive, kuko wabonaga yuko muri transition défensive abakinnyi b'imbere batindaga kugaruka. Ariko icyo umuntu yakwishimira ni igice cya kabiri, uburyo twagikinnye. Ariko kandi iyo watsinzwe nyine haba hari ibyo umuntu yanenga, ari nabyo tuzaheraho tureba uburyo dushobora gutegura match dufite na Mukura. Tuzi nayo ko izaba ari match nayo igoye. Ariko tactiquement navuga yuko ntabwo twari turi babi, kuko icyo twifuzaga kwari gukina umupira, kwibasiga n'umupira, kandi byagaragaye mu kibuga. Ariko amayeri navuga ari individuel niyo navuga ko yatumye dutsinda umukino. Ariko kandi ntabwo turarangiza urugamba, turacyafite urugamba imbere yacu, tugomba kurwana kugeza ku musozo. Shampiyona kugana ku musozo, amanota 35, ijana wigeze ni inota nibura n'igice mu mukino. Kuri wowe n'ikipe yawe, shampiyona mu mwaka w'imikino wagenze rusange, analyse ya saison? Navuga yuko bitabaye byiza cyane kuko twabyifuzaga, ariko kandi nta nubwo twakerenga ibyo twakoze, kuko byo buri buryo cyateguwe n'uburyo twagiye tubonamo abakinnyi. Mu by'ukuri navuga yuko hari akazi kakozwe na staff technique ifatikanyije n'ubuyobozi. Ntekereza ko nibiramuka bigenze neza, ikipe bakayitegura neza uko bigomba, ikipe ishobora kuzakora neza kurushaho. Ariko umuntu yavuga yuko uyu mwaka ibyo twagombaga gukora ntekereza ko twagerageje kubikora, nubwo atari byiza cyane. Ariko mu by'ukuri icyo ngiye nishimira ni uko byibuze abakinnyi bagerageje kwinjira muri système yanjye, ibyo nifuza ko dukina abakinnyi babigiyemo, kandi ntekereza ko atari bibi. Dusigaye rero no gutegura ibizaza, kuko ibizaza byo ntabwo tubizi. Mu bizaza utazi, wasinye umwaka umwe, umusozo ushobora kuzakina umukino umwaka utaha. Byo gutegura ikipe muri gukora, bigeze batangira aho bakubwira aho kugira ngo bazafashe kubaka ikipe n'uko amasezerano yo kurangiza? Haracyari kare, haracyari kare, kandi njyewe ntabwo nkunda kubijyamo cyane. Mfite manager ubishinzwe ubikurikirana. Ntekereza ko ikiriho ubu ngubu ni uko wenda ikipe. Nimba bavugana, ubwo manager icyo azampereza ni ku makonti yanjye y'ibyo bumvikanye, hanyuma noneho njyewe njya ku kazi. Ariko ku bwanjye ni ikipe navuga ko twabanye neza, kandi nifuza ko wenda biramutse bigenze neza twumvikana, dushobora no gufatikanya mu rugendo kugira ngo dukomeze twubake ikipe ishobora kuzatanga akazi, cyane cyane ko noneho mu by'ukuri izaba iri mu rugo. So urumva rero ibyo twakoze turi hanze, ntekereza ko turi mu rugo dushobora kurenzaho. Nk'uko watangiranye na ekipe, wari uzi aho ubakuye n'aho ubagejeje, utekereza ko atari wowe ukomezanyije nayo biramutse bibaye kitaba ari igihombo bitewe n'aho bari bageze? Ntabwo navuga ko ari igihombo, kuko abatoza ni benshi mu gihugu kandi bafite ubushobozi. Amahitamo yaba ari ayabo. Ubwo nanjye ubwo ngubwo wenda aho Imana izaba yapanze niho naba ndi. Ariko ntekereza ko burya iyo abantu bubaka biba byiza yuko habamo continuité kugira ngo abantu bategure neza. Umupira w'amaguru abenshi dutekereza résultat, ariko résultat irategurwa. Urumva rero iyo wubaka ugasenya, ukubaka ugasenya, akenshi ntabwo biguhira. Ariko iyo ugizemo patience, ukubaka buhoro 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 buhoro, inzu yawe igera aho ngaho ikuzura. So kugira ngo ikipe rero ikomere rero bisaba ko habamo stabilité, hakabamo no kudahuzagurika, kugira ngo ikipe izakomere, kuko kugira ngo ukomere ni stabilité. Coach, ubonye ikipe wari ufite ugiriwe icyizere, ukongerwa amasezerano cyangwa ugasinyishwa n'amasezerano, ni he washyira imbaraga mu bakinnyi wabonye hari icyuho, kuko ikipe wari imaranye iminsi, wenda wavuga ngo ahangana wakongera imbaraga, niho washyira imbaraga kuri wowe? Statistique irabigaragaza: turi mu makipe yatsinzwe ibitego byinshi, ariko kandi tukaba no mu makipe yatsinze ibitego byinshi. So, urumva rero ko ubwugarizi bwacu ntabwo bumeze neza. So, urumva rero ikintu cy'ingenzi ubu ngubu ni ugutekereza cyane uburyo dushobora gushaka abakinnyi bashobora kudufasha muri secteur défensif, kuko ugiye kureba statistique ukuntu bimeze, niho dusa naho twajegajije cyane. Murakoze.